Bright Moon. Ishuri Rice ry'icyerekezo, primary 6 tumwe dukorera hamwe. Teacher Daniel atwigisha neza, turabana beza, dufite inzozi nziza. Mutesha John ni umuhanga mu ndimi, ubwenge bwe buratangaje ndetse aritonda cyane. Kate Liza Brenda ni umuhanga mu kwandika, kanavuga neza, afite isuku n'ubupfura. Mugisha Enoch azi kureba kure, afite indangagaciro, azi kwihangana. Salima Laila akunda gufasha abandi, agira umutima mwiza, aseka tujya cyane. Primary 6 yacu turi mena, dufite ubumwe, duharanira imbere yacu heza. Bright Moon ishema, dutozwe gukunda igihugu, tugendana indangagaciro, duharanira iterambere. Duharanira iterambere. Hangane Steven azi ibijyanye n'ikoranabuhanga, agira amatsiko, ni umuhanga mu masomo. Kariza Fiona azi kuririmba, afite amahoro kandi araseka. Karuhanga Caleb akunda gusoma cyane, afite ubwitonzi n'ubuhanga budasanzwe. Basinga Ifasi afite umutima mwiza, agakundwa na bose. Mugisha Amosi aca bugufi, akubahwa na buri wese. Tamba Shalom ni umunyabwenge akanitonda. Kamikazi Esther arihariye mu gukora neza, aritonda, akagira umutima w'urukundo. Primary 6 yacu turabana b'u Rwanda, dufite icyerekezo, turaharanira imbere heza. Teacher Daniel umwarimu wacu uturebera kure, akatwereka urumuri. Bright Moon iwacu tuzayisigara indashyikirwa. Primary 6 turi ishema ry'ejo hazaza, turi inyenyeri z'u Rwanda, twambaye ubupfura, tuzasiga amateka atazibagirana. Primary 6.